Ye. Kabiri. Ni iki? Nakakubwira. Ngiye kumbwira iki? Tuvuga ni ibiki? Ngaho mbwira. Icara mbwira, sasa icara. Nese hano nicariye amatwi, sindi kumva, mbwira. Icara ngo icara. Ngaho mbwira. Ubwira mbwira iki? Simbizi, ndi umutwe wawe, ngaho mbwira. Bwana, tuvuga nakubwira. Nende kubaza niba utwite. Natwite. Inka mwene data ye. Urabona uko bigutunguye? Bitantungura, byagenze bite? Byagenze. Ndaguteye inda kado? Ha. Ntawe, none wabaye Mariya? Nuko naramu. None Mariya ntiyari umubyeyi? Oya Kadodo, mbwiza uko niba ntunyabwo ugiye kubwiza ubwiwe kumbwira. Nyine ndatwite, nabaye Mariya ubwo nyine. Nturi Mariya, ni Mariya wahe? Ndavuye mu ijuru, amanuka iraza, ndatwite. Oya, mbwiza uko, ninde se wambwira? Ntabwo muzi. Si kuba ntawe ngo mbwira izina rye, umbwire na se ni umuki. Ushakira iki? Umumenyi. Sinkwiye ko ntwite, hari ikindi kibazo ushaka? Ikibazo iki ni kimwe, mbwira ninde, ni uwo kwande, ni umuki. Tegereza rero, nzapanga nkubwire izina rye. Oya, mbese ntuma mbwiza ukuri Kado. Tegereza. Kumvisha iki? Nyine. Buri ari ibyo mbwiye ntibisigaye, igikomeye ni iki? Ntekereza izina rye, nzaritekereza. Izo ndetse ntabyo uzi? Ndamuzi. Ndetse bagufashe ku ngufu? Oya. Ni ku bushake? Mhm. Ngo mumbwire rero, se uwo mumbwire. Sinyikugane ngo nkwemerere ko ntwite. Nyine iki nese ubwo se umbwiye iki? Genda nyine, nugaruka nzakubwira uwayinteye. Oya, mbwira. Oya. Ni uwahe? Ni uwe mu bikorwa se? Mhm. Nta no mu ishwata? Oya, no mu bihangara. Mu bihanga? Mhm. Ni umuki se wowe mbwira? Ni umuhungu. Mu bwoko bwe ni umuki? Ni umuhungu. Ni umuhanga se, ko ari abahanga benshi, nta n'umusango? Umusango. Batuye ahagana hariya mu bihanga. Ntabwo nzi Se iwabo. kandi wowe mbwira. Ntabwo nageze iwabo, yajyaga aza kwanduza arangwa agakote. Ni kizirungu se? Ay. Kandi ntacyo umbwiye, ntacyo wishe, nta n'icyo ukijije, none sinone kubona unampamagaye. Yego, ugiye kunkubita. Sinokujeba. Yego basa. Ntuzi ko nyasamye yaguye mu bwatsi kandi Kadudu. Bizakugora. Ntushake.